Ese ubuzima bushobora kuba bworoshye cyane kurusha uko duko mbitekereza? Ese ibibazo byose bitubaho bishobora kuzana amahirwe? Ese iyo ndwaye gahangayikishwa n'ubuzima niho mbona ibyiza? Ese koko abantu bafite ubutunzi bwinshi nibo bigora cyane mu buzima? Numara kwibaza kuri ibyo bibazo, uragira ku kintu kimwe cyitwa ngo ubuzima si ukwigora, ahubwo ubuzima ni ukumenya no kwemera ubushake bw'Imana muri wowe, ukaba ari bwo bukora. Hano nimvuga kutigora ntiwumve kudakora. Kwigora hano ni kudakora, ni ibintu bibiri bitandukanye. Ushobora gukora inshingano zawe neza kandi utigoye, utanirwaniriye cyane. Tujye kugana ku ihame ryo kutigora rikugeza kuri deste yawe. Reka hano twifashishe urugero. Turakorana mu kazi, nza mu kazi ngakora akazi kanjye ngataha, urakora warangiza akazi ukajya ku muyobozi, yenda tuvuge ni urugero wacu, ukavuga ko ari wowe ukora neza, kari wowe muhanga, karibo kabo mukorana bica akazi, ko uramutse udahari akazi kapfa. Ibyo ubikoreye kugira ngo nihaboneka amahirwe yo kuzamura abakozi mu ntera, cyangwa se nibashaka uwo batuma mu butumwa bw'akazi bazaguhereho, kuko wimenyekanishije. Iki gihe urirwaniye urirwanira ibyo ushaka, nunabibona nta munezero uzabigiramo. Ariko njye mfite icyizere Imana, nzi neza ko Imana nishaka kuma iyo promotion mu kazi, iyo promotion nzayibona. Nzi neza ko ikimana yandemeye ntigeraho ntirwaniriye ntabanje gusebya abandi. Iki gihe ndi gushyira mu bikorwa irihame rya Deepak Chopra muri cya gitabo nakubwiraga, irihame yaryise Moindre Fort. Hari umwanditsi witwa Gerardine Brigon wanditse kuri iri tegeko mu mwaka wa 2014, avuga ko 80% by'ibisubizo tubona bituruka kuri 20% by'imbaraga zacu. Ibindi 80% bituruka aho nawe utazi, utashobora no gusobanura, uretse kuvuga ngo Imana niyo yabikoze gusa. Deepak Chopra, nk'umushakashatsi wa mbere wakoze ubushakashatsi ku bintu byatuma ugera ku ndoto zawe, yagaragaje ko iri tegeko ryo kutigora ari imwe mu nkingi ikomeye yakugeza ku cy'Imana yakuremeye kuba cyo. Avuga ko kureka ibintu byawe bigakorwa mu buryo busanzwe nk'uko Imana yagennye kariko bigomba kugenda ari intambwe ikomeye y'ubuzima. Deepak Chopra avuga ko Imana yaremye ibimera, ikaremye inyamaswa, ikaremye umuntu, kandi byose yabiremeye uko bigomba kubaho. Ati nk'uko ibimera bitagerageza kumera ahubwo biramera, amafi ntabwo agerageza koga ahubwo aroga, inyoni ntigerageza kuguruka ahubwo ziraguruka, indabo ntizigerageza guhumura ahubwo ubwazo zirahumura, niko na muntu yakagombye kugera ku ndoto ze mu buryo busanzwe nk'uko ibindi biremwa bigendera mu bushake umuremyi wabyo yabishyizeho. Uyu mugabo akomeza agira ati, isi ntigerageza kuzenguruka ahubwo yo irazenguruka. Ati nk'uko umugisha ari wo kamere y'umwana, kumurika bikaba kamere y'izuba, kurabagirana bikaba kamere y'inyenyeri, ni nako kugira ku ndoto zawe ari yo kamere yawe muntu, ni kamere ya muntu. Uyu mugabo akomeza asobanura iri tegeko nk'aho ari itegeko ryo kwemera kubaho mu bitangaza by'Imana ubusanzwe, ubuzima bwawe bwose ukajya ubona ibikubaho ari ibitangaza gusa. Ibyo bigutera kubaho ushima umuremyi wawe, wumva ko we ntacyo uri cyo ko byose wabihawe n'Imana. Iri tegeko kandi rirebana no guca bugufi ukemera ubushake bw'Imana kuri wowe. Iri tegeko ryo kutigora rero rihagarariye ubwumvikane n'urukundo, nk'uko isi yubatswe mu mbaraga z'urukundo kandi ikaba idashobora kubaho igihe urukundo rutariho. Ni nako n'umuntu akwiye kwiga kuyoborwa n'imbaraga z'urukundo, kandi ko igihe cyose umuntu ashaka icyubahiro cyangwa se igitinyiro abishakishiriza ku bandi, aba ari gusenya imbaraga y'urukundo muri we. Icyo gihe iri tegeko uba wamaze kuryica.
twifashishe Bibiliya imigani 22 umutwe 22 murongo wa 4 haravuga ngo uwicisha bugufi akubaho uwiteka ingororano ye nubukire icyubahiro n'ubugingo nahandi ushobora kubonera icyubahiro uretse mu guca bugufi abantu benshi rero bashakisha ubukire bashaka kwigaragaza kwerekana ko bazi gukora cyane kurusha abandi bashaka kwiba iby'abandi bashaka kuriganya bagenzi babo nagira ngo nkwe biribanga ry'ubukire ko ari uguca bugufi ukemera ubushake bw'umuremyi wawe bugakorera muri wowe ukemera imbaraga z'urukundo zikakuyobora maze ukareba ukuntu imigisha iba myinshi ku buzima bwawe Deepak Chopra akomeza avuga ko ngo niba byakadushobokeye twakagombye gufata urugero ku bindi biremwa kuko ibyo byubahiriza byo byubahiriza itegeko ry'umuremyi wabyo ryo kutigora ntibishakisha kubaho ahubwo bijyo bibaho nta gushakisha kubaho kandi ugomba kubaho hari uburyo butatu ushobora gukora kugira ngo wubahirize roi de la moindre effort uburyo n'ubuhi bwa mbere uburyo bwa mbere ni acceptation kandi cyangwa se kwemera vuga ngo nzemera ibihe chaque situation ou circonstance nzemera ibihe situation se cyangwa circonstance yose uko bizanyiyereka kose nzemera umuntu wese uko azaza meze kose nzamwakira uko ari uko situation izaza imeze kose nzayakira uko iri nzatekereza ko uko bimeze ari byo byakagombye kuba bimeze muri ako kanya ndimo kubera ko uko witotombera ibihe unari ari nako uba witotombera nyiribihe uko witotombera abantu ni nako uba witotombera uwaremye umuntu ibyiza ni ukwemera uko situation imeze ukabifata nk'ibyagombaga kuba ari gutyo biri uburyo bwa kabiri ni responsibility bishatse kuvuga ko utagomba gufata ibyakubaye ngo ubishyire ku bandi ngo utangire kubishinja umuntu runaka ahubwo kumva ko ibyakubaye hari wowe ubwawe wabiteye kandi ari nawe ugomba kubikemura hano iyo uri responsable wumva inshingano ari zawe wumva nta wundi bireba nushobora kubaho ubuzima bwo kumva kuri responsable wawe ukaba responsable wa evenement zawe zose zikubaho ukaba responsable wa situation zose zikubaho bizakurinda kubaho utunga gatoki abandi ahubwo uzumva ko ari wowe ugomba guhindura iyo situation itagenze neza kandi urabishoboye nureba neza urasanga ibibazo bikubaho byinshi ari wowe ugira uruhare rwo kunabikemura nawe ugira ubwo ruhare rwose rwo kubikemura ikibazo cyose kigira igisubizo kandi igisubizo ni wowe ugifite itoze kuba wumva ko ufite ubushobozi bwo guhindura buri kintu cyose kikubayeho aho uko cyaba kimeze uko ariko kose ukakibyazamo icyiza aha rero ni naho hari ibanga ryo kubana nabo wahisemo kubana nabo gukundana nabo wahisemo gukundana nabo niho hari ibanga ryo kumenya ibyo ukeneye n'ibyo udakeneye ni naho hari ibanga ryo kumenya guhitamo neza kubera ko ari inshingano zawe uburyo bwa gatatu washyira mu bikorwa itegeko ryo kutigora ni abandon kurekura cyangwa se kureka hano kurekura uyu mugabo bisobanura nko kwemera kureka ubushake bwo gushaka kwemeza buri wese kureka arimo kureka gushaka kwemeza abandi kumva ko uko wumva ibintu ariko kuri kumva ko uko wumva ibintu ari byo byiza kurusha uko abandi babyumva iyo urebye muri societe utuyemo ubamo iruhande rwawe usanga 90% bigizwe n'abantu bashaka kwemeza abandi arashaka kwemeza ko azi gukora neza kukurusha arashaka kwemeza ko azi ubwenge kukurusha arashaka kwemeza ko azi gusenga kukurusha ndetse azajya no mu ijuru gasigara umugabo bita Deepak Chopra twakomeje tuvugaho dukesha ibi avuga ko kubaho ubuzima bwo kudashaka kwemeza abandi ari byo byiza
kuko nta mbaraga utakaza kandi birinda amakimbirane hagati yawe na bagenzi bawe. Muri make bigufasha kubaho nta muntu uha ibisobanuro bw'ubuzima bwawe, kuko ari wowe wenyine wibereyeho, bigatuma ubaho umunsi wawe nk'aho ari impano Imana yaguhaye ukawunezerwamo. Mu Gifaransa baravuga ngo repasse est une histoire, le futur est un mystère, le présent est un don. Ibihe byashize ni amateka, ibizaza ntabwo ubizi, ariko uyu munsi ni impano ukwiye kuwishimiramo ukawukoramo ibigushimisha. Nzashyira mu bikorwa itegeko ryo kutigora, nemerera ko ibije byose ariko byakagombye kuba biri. Nemera umuntu wese uko ari, nzamwakira uko ameze, ntabwo nzamwakira kuko nshaka ko amera. Nzaba responsable wa buri kintu cyose mpuye nacyo, ntabwo nzagishyira ku bandi kandi nzishakamo igisubizo. Nzareka gushaka kwemeza abandi kandi nzakira ibitekerezo by'abandi byose, nzabyumva ariko nta na kimwe nzaha agaciro kurusha ibindi. Nitwa gutamani.